reka rero mikaze bana Celestin Sengiyumva turi kumwe ntabwo ari umushyitsi hano kuri Radio Rumuri dukunze kugirana ibiganiro byinshi kandi akadusigira rwose urumuri ruhagije ku bibazo cyane cyane byo mu karere k'ibiyaga bigari dore ko yanditseho ibitabo ku byerekeranye n'umubano n'amahanga w'ibihugu bigize kariya karere kwandika igitabo biba byasabye kugitegura gukora ubushakashatsi ibyo rero bikamuha ubushobozi byo kuba uyu munsi ari bushobore kudusobanurira kuduha ibitekerezo ku ngingo nababwiye tugiye kuganira ku ngingo isaba nyine ubumenyi ubunararibonye afite reka tumuhe ikaze Bwana Celestin Sengiyumva nishimiye nanone kubana nawe rwose buri gihe umunsi mukuru n'umugisha iyo watuganiriye hano kuri Radio Rumuri nagushimiye Aloyzi we nagushimiye rwose ndanagushuje ntabwo duherukanye harashize nk'ibyumweru nanezerejwe cyane no kutwongeye guhura kugira ngo tugire icyo tubwira abaduteze amatwi kuri biriya bibazo byugarije akarere birebana n'umutekano n'ubusugire bw'igihugu cya Congo Congo iyi bita Republique Démocratique du Congo kuko burya hari Congo ebyiri hari na Republique du Congo hariyo bakunze kwita Congo Brazzaville ariko uyu munsi cyangwa wenda tuvuge muri iki gihe ahantu hari inkeke hahangayikishije ibihugu byo mu karere n'umutekano n'ubusugire twita integrité territoriale ya Congo kubera ko hari igipande cya Congo muri province ya Nord-Kivu gisa naho kigaruwe n'abantu badakorana na leta iyoboye Congo thank you very much nitwe tugushimiye Bwana Celestin Sengiyumva kuba utugezeho ndatinze ndagira ngo nshe iya bugufi tuganire tubanze tuganire rwose ku biriya biganiro abantu bategereje nk'abategereje umukiza ibiganiro biri kubera I Nairobi ku nshuro ya gatatu bihuza umuhuza nyine kuko hari umuhuza ubikoresho bihuza abayobozi ba Republika ya Demokarasi ya Congo n'iriya mitwe irwana bakaba rero bagiye guhura ku nshuro ya gatatu ariko inshuro za mbere bakaba batarimbitse mu mirimo yabo ubu ngubu akaba ari bwo ngo bizera rwose ko bazakora byinshi uyu munsi ndetse maze gusoma mu kanya yuko ngo uyu munsi nibwo iyo mirimo yatangiye nyirizina ikazarangirana n'iki cyumweru ese bwana Celestin Sengiyumva nawe wizera byinshi muri iriya mirimo iriya nama ko byarangira hari izarangiza ibibazo bya biriya biri muri kariya karere kandi ko ari insobe wowe ubitegerejeho iki iriya mishyikirano ni ikintu cyiza cyane cyo kugira ngo nabura abantu bumve neza uko kiriya kibazo giteye uzi ko hari imitwe myinshi yitwaje intwaro yemeye guhagarika imirwano ikajya muri iriya processus bita didia ni processus yo kurambika intwaro hasi hanyuma bakabasubiza mu buzima busanzwe niko resume niko iriya processus ivuga kubasubiza mu buzima busanzwe harimo no kuba babashyira mu gisirikare baramutse bujuje ibisabwa kugira ngo umuntu abe umusirikare wo ku ipeti rinini ibyo ngibyo rero hariya muri iriya nama bizasobanuka me hari abatarimo kandi nibo bateye inkeke cyane abatarimo rero muri iriya mishyikirano ni uriya mutwe wiyise M23 abantu benshi ubu bamenye ko uriya mutwe hari ziri imbaraga ziwuri inyuma
zirimo n'imbaraga za leta y'u Rwanda y'iki gihe leta irabihakana ariko hari ibimenyetso simusiga byinshi ibimenyetso birahari hari les observations aériennes ngo zerekana ukuntu ingabo z'u Rwanda zinjira hari ahantu n'ibikoresho hari ndetse mu byumweru nka bibiri bishize habaye imihango yo gushyingura ba ofisiye bari baguye mu mirwano hariya leta y'u Rwanda irabihakana guhakana gusa ntabwo bihagije kubera ko hari ibimenyetso simusiga ibimenyetso simusiga ni nko bya bindi mu gifaransa bavuga ngo ni faire l'autruche donc gushyira umutwe mu musenyi kugira ngo wibaze ko nta gukureba kiriya gisiga cya Autriche bita mbuni mu kinyarwanda kiba mu butayu noneho ngo kikagenda kigacukura kigashyira umutwe abahigi bagikurikiye kigacukura kigashyira umutwe mu mucanga kikumva ko ubwo batakikibonye batakikishe bakagisanga aho ngaho u Rwanda rero naho ndagira ngo nkunganire no ku kandi kantu urabizi kundusha kariya karere kameze kuriya buriya karimo intasi iyi mitwe mpuzamahanga y'ibihugu bikomeye y'ubutasi buriya barajagata ku buryo ntawinyagambura batamubonye buriya rero u Rwanda iyo ruvuga biriya bagomba kuba basa barwibazaho nibyo kubera ko ubu ngubu muri mu gihe tugezemo muri imyaka turimo nta muntu ushobora gukora ibintu ngo yibaze ko ntawe uzabibona icyo kintu abayobozi bacu bagomba kucyumva kuko ibintu bakora niyo wabihakana la main sur le cœur kandi abandi babibonye urumva ko harimo ikibazo me buriya wenda hari impamvu ituma babihakana ubundi gufatirwa mu cyuho ntabwo ari ibintu bishimishije umuntu wese waba ari umunyoni ntabwo aba yifuza gufatirwa mu cyuho ariko rero ntabwo tuvuga abanyoni turavuga za leta ziyoboye abaturage ziyoboye ibihugu kugira ngo ikore ibintu hanyuma ihindukire ivuge ko itajya ibikora hagomba kuba hari impamvu rero twagombye gusesengura kugira ngo tuyumve hariho abavuga ko leta y'igihugu cyacu ikoreshwa n'ibihugu bya bindi byo hanze bikeneye hari imirimo leta y'u Rwanda ikorera ibihugu byo hanze by'ibihangange ni ibintu rero birebana n'umutungo wa Congo Congo ifite umutungo utaba ahandi ku isi cyangwa n'ahandi ku isi urahaba ariko ahuba cyane cyane ni Congo kandi biriya bihugu by'ibihanganye ntabwo bishobora kuwuhara kandi aparama ntabwo bishaka kugeraho adi kondisiyo twita komersiyale nk'uko uzi ko nk'ubu tuvuge ko u Rwanda rugurisha hanze ubutare bwita coltan cyangwa memo na zahabu ubanza hari n'abagize kuvuga na diyama nabaye muri kiriya gihugu ntabwo nigeze mbona diyama mu Rwanda nta hantu nzi u Rwanda rwaba rucukura diyama zahabu nabwo aho bayicukuraga ni ahantu hitwa mu miyoga hariya muri Byumba na rezo payeur artisano babaga mu Nyungwe aba bantu ntabwo bashobora gucukura zahabu yatuma u Rwanda rwubaka une fonderie uruganda rwo gushongesha zahabu kugira ngo rukore za lengo d'or hari abantu rezo payeur wo mu Nyungwe iyo yabaga yacukuye ikibiriti byabaga ari byo zahabu yuzuye ikibiriti ngo yabaga yarurashe hari ibyo byose ariko rero ikindi ni uko burya muri kariya karere hari u Rwanda rufitanye ikintu twita ngo ni
proximité ariko rero ikindi nuko burya muri kare ya karere ya mbere harakabazo kari kajemo kaza eko bon na imena vuga ko Rwanda rufitenye icyo twita ngo ni proximité ethno linguistique na kare ya karere karimo imidugararo kanoro kivu izo za lien ntabwo imishyikirano ikwiye kubyinyura kutabyitaho kubera ko hari warabibonye Aloisi burya nk'i Burundi iyo habaye imidugararo i Burundi igira des conséquences mu Rwanda no mu Rwanda nuko iyo habaye ibibazo biremereye bigira conséquences i Burundi ibyo byose biterwa na iriya proximité ethno linguistique nakubwira na hariya rero icyo kintu ntabwo bakwiye kukibagirwa kubera ko bon mais ntabwo byaba urwitwazo kugira ngo u Rwanda abasirikare b'u Rwanda bajye bambuka nijoro nk'abanyoni bajya muri kariya karere mu mirwano kuko ibyo bintu ubungubu ntabwo byemewe byemewe ku isi kandi hahozeho uburyo bw'ubuhahirane mugisigare tubyita ngo ni mawasiriano abantu baragendaga bakajya Kongo abandi bakaza mu Rwanda nta nkumi byari biriho igihe cya CPGL CPGL ubungubu wenda irasinziriye numvise ko hajeho hagiyeho indi organisation yitwa ngo ni la conférence internationale de la région de Grand Lac ntabwo ikora nka CPGL kandi rero muri CPGL hari harimo na za clause zivuga ko uwatera igihugu kimwe cya CPGL byafatwa nko kubitera byose yari clause yo gutabarana none ubungubu ibihugu byahoze bigize CPGL ahubwo biraterana aho gutabarana nk'ibyo bintu ni ibintu essentiel bigomba kuganirwaho hariya Nairobi kandi abagomba kubiganiraho bamwe ntibahari ni ikintu kiremereye ni ikibazo gikomeye ni ikibazo gikomeye cyane maze kumva nawe wenda wayumvise disikuru y'umukuru w'igihugu yavugiye mu muhango wo kwakira indahiro z'abayobozi bashya baherutse kujya mu mirimo ku minota mirongo inani n'itatu yavuze mirongo itanu n'itatu yose yayivuze ku kibazo cya kariya karere rero si akarere ku kibazo cya Kongo cyari amakimbirane ari muri Kongo noneho ndavuga nti ako nakanyuzemo ndaza kubigarukaho nyuma ikibazo nk'icyo ubundi kugira ngo kivugeho iyo minota ni uko kimubabara cyangwa se afite ibitekerezo byinshi yakivugaho wenda n'ibisubizo cyangwa se iyo ari yose umusanzu yatanga kuki atabivugira mu nama na bagenzi be ngo babitekerezeho babiganireho bafate umugambi umwe noneho yagera mu Rwanda akajya imbere y'abantu bamwe mu nteko cyangwa mu muhango nk'uriya akaba arimo abivugira atanga ibitekerezo nkavuga nti bon byakagize umumaro abiganiriyeho na bagenzi be imbona nkubone bagashaka igisubizo nk'uko wari ubivuze ariko nyine ntabwo abibabwira iyo bari kumwe ejo bundi twumvise ijambo yavuze muri visio conference batangiza biriya biganiro bya Nairobi ya gatatu yavuze ibintu nyine bisanzwe nk'iby'abandi ba perezida bari kuvuga ariko ibyo avuga ubu yavuze uyu munsi ntabwo yabivuze icyo gihe kandi ariko byari kugira akamaro n'abandi bakagira icyo babivugaho ubwo rero sinzi uburyo bigaragara sinzi uburyo bagenzi be sezo mologue babifata byiyongereye ku kwavugwa cyangwa se ko yagaragaye mu kaboko akaboko kagaragaye mu
inyuma y'uwo mutwe wigumuye ugasanga rero nk'uko bivuga igihugu cyacu kitafite isura nziza mu ruhando rw'ibindi bihugu kititwara nk'igihugu kigendera mu murongo ngira ngo nibyo umaze kudusobanurira bwana Celestin Nsengiyumva. Icyo nakongeraho ni uko kiriya kibazo cyatangiye ari uko umutwe witwaje intwaro witwa RPF uteye u Rwanda hanyuma ukarinda no kurufata. Mbere yaho icyo kibazo ntabwo ikibazo cyari gihari wenda ariko kiri gifite indi foruma kuko ikibazo cyari gihari mbere ya 1994 ni uko hari abanyapolitiki b'abanyekongo bavugaga ko abantu batuye muri kariya karere bavuga ururimi rw'ikinyarwanda cyangwa bafite isura y'inyarwanda cyangwa bafite umuco nyarwanda ko baba atari abanyekongo ahubwo ko baba ari abimukira ko badakwiye kugira ubwenegihugu kandi badakwiye kugira ibyo abenegihugu bagenerwa mu gihugu cyabo. Nuko ikibazo cyari giteye ariko hari impaka ibi twita ngo ni civil abantu bajya impaka mu kinyabupfura nta mahiri nta mbunda ibyo kurwana ibyo kumena amaraso byaje nyuma yaho uriya mutwe Perezida Kagame abereye umuyobozi icyo gihe wari umutwe witwaje intwaro hari abawitaga ko ari umutwe w'inyenzi cyangwa inyeshyamba icyo gihe ni uko ikibazo cyari giteye. Noneho uriya mutwe umaze gufata u Rwanda hari abantu bahungiye Kongo barimo ingabo z'u Rwanda zatsinzwe ni ukuvuga ko uriya mutwe wafashe igihugu cy'u Rwanda me ukuntu wa imirwano yayobowe n'uriya mugabo nyine Kagame umaze kuba utegetse imyaka 28 yayoboye imirwano ku buryo bitashobokaga ko haba ubwumvikane hagati y'abatsinzwe n'abatsinzi ni ukuvuga ko mu by'ukuri kabikubwire ni ukuvuga ko Kagame atashakaga kugira des interlocuteurs devant lui urabyumva yatsinze intambara mu Rwanda ariko ntiyatsinda intambara y'amahoro ntabwo byashobotse ko bariya abantu bari bahungiye Kongo basubira mu Rwanda mu mahoro ahubwo we yabateyeyo bamwe arabica abandi arabagarura ariko ngo nabo yagaruye abenshi ntibageze ku misozi yabo urumva ko hari ukuntu yayoboye imirwano hanyuma ndetse yageze aho avuye no muri uniforme akambara costume cravate ubu ngubu akaba ari socialite umuntu w'umudiplomate w'umuyobozi wa politiki ibyo bintu byagaragaye ko perezida wacu w'igihugu cyacu adakunda kugira des interlocuteurs devant lui b'abanyarwanda ni ukuvuga abantu bashobora kuba bafite imyumvire itandukanye n'iyi ni ukuvuga rero ko mu by'ukuri tubisesenguye mu bundi buryo byaba bivuga ko umuti wa kiriya kibazo ushobora kuba uri mu Rwanda ni ukuvuga abanyarwanda b'imyumvire itandukanye muri politiki no mu miyoborere n'ibindi byose baramutse bakoze imishyikirano nk'iri ibera Nairobi mu Rwanda bishobora gutuma amahoro aboneka mu burasirazuba bwa Kongo. Njye nuko mbyumva nabyanditse mu bitabo byanjye kubera ko u Rwanda ariyo l'epicentre ni ukuvuga centre meme niho haturuka umutekano muke muri kariya karere uturuka mu Rwanda kubera nyine ibyo nakubwiye by'uko uriya mutwe witwaje intwaro wageze aho ugafata igihugu cy'u Rwanda utashatse kugira des interlocuteurs imbere yaho yashatse kwiharira igihugu n'ubutegetsi bwacyo n'ibirimo byose ahubwo ushaka
ushaka no kujya mu bindi bihugu bikikije u Rwanda kugira ngo nabyo birwima ijambo cyangwa se bibarusha ijambo aho iwabo. Ndumva hari abasesenguzi benshi babivuga bati u Rwanda rushaka ko mu Burundi hategeka umuntu urwumva wumva ibyo rubabwira bagategekera mu murongo ikigali bashaka batera muri Congo buryo bafasha Kabila Laurent Désiré naho ngo nicyo washakaga usije ko nyuma yabo bataje kumvikana icyo kore ibyo uvuga nyine bihera mu Rwanda bikagaba amashami mu bindi bihugu nibyo n'uko kuri icyo bivuga nuko abayobozi b'u Rwanda abayobozi b'uriya mutwe witwaje intwaro wafashe u Rwanda witwa RPF cyangwa FPR bashaka ko abantu bose bemera ibyo bashaka ibyo bifuza abantu bose muri karere iyo ufashe rero nk'igihugu cya Congo ni igihugu kinini geographiquement ni igihugu gitunze ibintu n'abandi banyamahanga bifuza kugira ku buryo badashobora kugiharira u Rwanda urabyumva kandi u Rwanda ni ahubwo ni tropeti igihugu cya Congo nicyo gishobora kwintegra u Rwanda ntabwo u Rwanda ari rwo rwakwintegra Congo nigeze kumva anasiye premier ministre w'i Congo witwa Mponyari avuga ko ils sont capables d'absorber nko kumira bakamiraza u Rwanda ntabwo rwamira Congo niyo yabira urumva biriya rero hariho ibintu byo kwigerezaho kandi hari uburyo bw'imibanire y'ibihugu irimo ubwumvikane biriya twita les intérêts mutuels ni ukuvuga tubishyize nko mu Kinyarwanda twavuga ngo ni nka mpanguhe aho kugira ngo reka mfate ibyo ushaka urabyumva ibyo bintu birahari birashoboka ariko abategetsi b'iwacu baranza ibyo bintu batabikunda baba bashaka twe turashaka ibi nta bindi muri igihe rero tugezemo ibyo bintu ntabwo bishoboka uzi ko igihugu cya Congo c'est un pays multinational harimo plusieurs nationalités harimo abaruba harimo abakongo harimo za nationalités zose abangala abalurwa abalunda abateke abo bose ntabwo bashobora kwemera ko u Rwanda ruyobora kiriya gihugu kingana kuriya paro budine ntibishoboka ni ukuvuga rero ko mu by'ukuri abayobozi bacu bashatse ko muri kariya karere haza amahoro bakwemera kuvugana nabo n'abariya bafata comme pretexte ngo bagiye kubahega Congo kuko wumvise ko iyo bavuze ko uriya mutwe witwaje intwaro wa M23 ko bashaka urambika intwaro hasi nawe ukegera ameza y'ibiganiro bo bavuga ko bagomba igihe cyose gushyiramo ngo na FDR nk'uko tubizi wenda FDR hari igihe kuwenda koko yashobora kuba une menace contre la sécurité du régime rwandais parce que burya kuvuga ko ari contre la sécurité du Rwanda sibyo ni la sécurité du régime iyoboye u Rwanda nabo ni abanyarwanda bakunda u Rwanda nkatwe twese ariko batemeranya n'iriya regime iyoboye u Rwanda c'est ça le problème ntabwo bariya abantu ari abanzi b'u Rwanda me bashobora gufatwa nk'abanzi b'ubuyobozi bw'u Rwanda abanza wenda aho ngaho ni ngombwa ko abantu babyumvikanaho icyo ngiye ndahamya ko leta iyoboye igihugu cyacu yemeye kuganira n'abanyarwanda b'ingeri zose bafite imyumvire itandukanye n'iyabo dans un dialogue nka yari nakubwiraga ya civil idakoresha amahiri itarimo amahiri ko bishobora gutuma bishobora kugira un effet induit ku mutekano w'akarere karere kose kubera ko umutekano muke nyine ukomoka mu kuntu intambara yo mu Rwanda yo muri 1994 yarangiye ariko
unkunganiye umuryango w'abibumbye nawo usa naho wumvise nk'icyo gitekerezo cyawe kuko mu minsi yashize bigeze gusohora inyandiko irimo ibitekerezo by'uko ngo muri kariya karere ibihugu byagerageza kuganira n'abatavuga rumwe n'abayoboye ko bishobora kuba umusingi w'amahoro mu bihugu bwabyo no mu bihugu hagati yabyo n'ibihugu bituranye ibyo iyo nyandiko narayibonye ubushize kandi ngira ngo Kongo yo ntabwo nta kibazo ifite urebye cyo kuganira n'imitwe itavuga rumwe n'ubuyobozi nduba nta kibazo byigeze bitera n'ikimenyimenyi n'uko barimo n'ubu kuganira gusa hari umwihariko wa M23 byagaragaye ko utari wonyine ni nacyo cyazanyemo umaze kubisobanura bihagije nicyo cyazanyemo tena yuza kuba ari umutwe w'abanyekongo usanzwe nta kibazo baba bafitanye n'abayobozi ariko kubera ko inyuma hari ubabwira mu matwi muvuga ibi mukora ibi niyo mpamvu ubuyobozi bwa Kongo ufite ingorane zo gushyikirana nabo ariko mu kanya twavugaga biriya biganiro yuko abantu babyitezeho byinshi cyane cyane leta ya Kongo birumvikana nta kuntu ariko se turebye ubwayo n'iriya mitwe iri gushyikirana iri kuganira kuko twizere ko ikibazo ndibaza ko kitazakemuka umujyo umwe no kuvuga ngo Imana y'i Kongo iramutse imannye kiriya kibazo kiriya mitwe yindi kigakemuka ni ukuvuga ko Kongo yatangira indi nzira na n'ikiriya kibazo cya M23 ifatanije n'u Rwanda ubwo rero iriya mishyikirano ifite abagabo bayishyigikiye bayikoresha ese iriya mitwe yo izazana amahoro muri Kongo ni ikindi kibazo ndibaza ko wenda twahera ku buryo iyo mitwe yavutse ite yavukishijwe n'iki ese impamvu zatumye ivuka bashobora kuzivanaho ku buryo bworoshye nabyo si ikibazo cyoroshye niko nibaza gihewe bwana Celestin Nsengiyumva tujye twibukiranya ikibazo gihugu cya Kongo u Rwanda rwa muri 1967 u Rwanda rwafashe Kongo rufatanyije na Uganda Kongo yose kuva iburasirazuba kugera iburengerazuba nabyumva muri 1998 Kabila amaze kwirukana bakabarebe u Rwanda rwafashe environ nka les 2/5 du Congo ni ukuvuga ko u Rwanda rwari rwafashe igice cya Congo kigera hariya hari umujyi witwa Irebo hafi y'Kinshasa Irebo ni nka nko muri kilometero 100 angahe uvuye Kinshasa au nord est de Kinshasa sibyo donc urabona nakwibutsa par exemple ko ingabo z'u Rwanda zafatiye ingabo za Namibia hafi y'umujyi witwa Ikera ingabo za Namibia zabaye encerclées à Ikera unasikia nukuvuga ko ingabo z'u Rwanda zari zarenze ibice imitwe yitwaza intwaro ikorera nizo zayoboraga ako karere ntabwo u Rwanda rushobora guhindukira ngo ruhakane ko rwaba rufite uruhare
mu kuvuka kw'iriya mitwe cyane cyane ko nko muri mu myaka ya 2023 la communauté internationale yasabye u Rwanda kuva i Congo kubera ko hari hamaze gusinywa amasezerano amasezerano yiswe amasezerano ya Sun City noneho biba ngombwa ko u Rwanda rusiga inyuma abantu abo twita ngo ni proxies basize inyuma imitwe isa n'ihagarariye inyungu z'u Rwanda mu karere ingabo z'u Rwanda zari zivuyemo sibyo noneho kubera ko nyine hari haje iyo mitwe ihagarariye inyungu z'u Rwanda havutse n'indi mitwe irwanya iyo mitwe nyine niyo isaro fenomeni y'abamayimayi niyo niyo fenomeni y'abamayimayi icyo kintu nacyo bagomba kucyitaho kuvuga ko iyo mitwe yitwaje intwaro zavuye hehe misa kuvuga ko hari uwazihaye intwaro la plupart du temps ni ibikoresho bitumizwa mu mahanga bitumizwa na leta sindabona abezi wenda muracyari bato bariya abacuruzi b'aba importateri bakabuga bariya bose bari bakomeye Kigali nta n'umwe watumizaga intwaro batumizaga nk'amasuka we cyangwa imihoro me jamais le kalashnikov ntabwo bigeraga batumiza ziriya mbunda za FAR hari amategeko mpuzamahanga yihariye avuga ko biriya ni ibikoresho bitumizwa na za leta leta yamara kubishyikira hari ukuntu bamwe barabyibisha babyibye cyangwa mu kazi bahamya ibanga ni ukuvuga ko iriya mitwe yitwaje intwaro ihabwa intwaro na za leta zo muri kariya karere zishobora kuba ari leta y'u Rwanda kuko leta zihari muri kariya karere zishobora kuba zizagira intere yo guha intwaro iriya mitwe ni leta ya Uganda leta y'u Rwanda na leta y'u Burundi na leta ya Congo ubwayo kubera ko tuzi neza ko hari nk'ibikoresho leta ya Congo leta ya Kabila le jeune Joseph Kabila hari ibikoresho ngo byajyaga bivikisha sa bikaza mu ndege bikagira ikavumu hanyuma indege yamara kubipakurura ukumva ngo byibwe ko Kabila yabaga yabihaye abamayimayi babyibe abamayimayi barwanya imitwe ihagarariye za interesi z'u Rwanda nicyo gisobanuro kindi ntakundi wabisobanura hari ibindi bintu nabyo ntahagazeho ariko bivugwa abantu bagiye bavuga yuko ngo kubera ubutegetsi bwa cyane cyane bwa Kabila Joseph uriya mujene ubutegetsi bwe uburyo yagiyeho ngira ngo turabizi twese ariko yagiyeho ashyizweho mbese mu buryo budasobanutse ku buryo abagize uruhare kumushyiraho ndibaza ko bakomeje kumugiraho ijambo ese u Rwanda kubyagaragaye nyine ko rwagiye rumwegera cyane bagitangira buriya ntabwo ari rwagize uruhare guteza umutekano cyangwa se akajagari cyangwa se imiyoborere mibi muri Congo kuko kubwa Kabila ubundi ngo hari abayobozi bakomeye abaministre abadepite abajenero ngo bigiraga hariya bakafata ibirumbe bagaha abantu intwaro nk'uko babivugaga bakarinda bakabirinda ubundi bakabicukurira uwo mujenerali niba afitanye ijambo n'u Rwanda uburyo bavugana icyo gihe nyine bagacukura bajyana amafaranga akajya kuri uwo mujenerali ibyo bintu
uvuze ko intwaro zagiye ziva no muri leta ya Congo ibyo bintu nabyo barabivuga Oui, effectivement, nous avons déjà dit la gagne de coco. Je dis, Harry, nous avons Harry qui nous dit, on est lawlessness. Mais, alors, je vais dire, on est dit, Joseph Kabila, il a dit, comment tu as dit, Kinshasa? Nous, on est dit, quoi, et nous, maman, je suis dit, on est dit, on est dit, on a, Harry, quelque chose qui ne marche pas. Kuko mu mico y'abirabura bose bose du Sahara ntabwo warorera ku ufite uburyo nk'uko yarabufite byagaragaye ko atari yitaye ku kibazo cyo kumenya ukuntu guriya bitaga siko uko byagenze yeah nibyo ibyo bintu rero byashobora kukwereka ko byashoboka ko uriya mugabo ashobora kuba atarise yaza kuba se ntiyajya kunanirwa kumuhorera kandi afite uburyo wenda ubwo twavuga ko icyatumye atamuhorera ari uko atari afite uburyo yari perezida w'igihugu uzi ko amaze gutorerwa bwa mbere gutorwa ngo abe perezida ngo habaye amatora yarwanye n'abarwanyi ba Jean Pierre Bemba arabatsinda Jean Pierre ajya no kumufungisha arahe umuntu ufite imbaraga zingana z'icyo ntago yananirwa gukora une enquête approfondie yo kugira ngo amenye ukuntu Laurent Désiré Kabila yapfuye cyane cyane kindi hari abantu bibaza ukuntu umuntu ashobora kuba umujenerali afite 29 ans kandi akaba general major ntabwo ariyo grade ya mbere y'aba general burya habanza general de brigade uriya mugabo a 29 ans yarabize mu ipeti rya general major ok abantu batwumva wenda general major ni nka grade kibara a general de division dans les autres armées des pays francophones. On est grade à Kabila au général. On est les couillambele au général de brigade. À 29 ans, quand il est en guerre, il pète. Quand il pète, il a bombé quoi, il fâche. On doit cavaler bien qui au Congo. Bon. Nakuvuga ko hari ibintu byakozwe kugira ngo Kabila abe akselere muri uwo mujyo w'ubuyobozi bw'ingabo kandi ise ngo yapfuye we ari ahantu hitwa Moba hariya hafi ya ku kiyaga cya Tanganyika Moba niyo siho katanga baramuzana bamujyana ikinshasa kugira ngo ajye mu mwanya wa se aruki kinshasa hari aba general batashoboraga kurota bajya muri bakwicara muri yoni ni ukuvuga ko hari imbaraga zirenze zatumye uriya mugabo ajya gusimbura Laurent Désiré hanyuma yamara kumusimbura akirinda kuba yakora ubushakashatsi cyangwa investigation cyangwa enquête cyangwa amenye ukuntu byagenze parce que Laurent Désiré Kabila urupfu rwe c'était un babyita ngo ni regicide regicide c'est comme la mort d'un roi uriya mwami wa Congo ntabwo yatanze ntabwo ari we watanze byo baramwishe ibyo ntawe ubihakana amasasu hari ye yaragaragaye nayo baramwica mbese ibintu nk'ibyo yarishwe ikibazo ni yishwe nande hari igihe umugabo witwa Rudasingwa Dr. Umuganga Dr. Tolien Rudasingwa wahoze ari secrétaire général wa RPF yavugiye Buruseli
muna amare jemo irimo abantu muri FDU nabandi ko le président Kagame yamubwiye ko yagize uruhare mu rupfuguri ya mugabo bon pour moi c'était une histoire de dormir debout kubera ko opération yo kujya kwica mu président à 2000 mètres c'est une opération qui gomba beaucoup de une planification très élaborée na système de commandement na za télécommunication zibanga numva ko wenda Rwanda rwashobora kutagira ibyo bintu cyereka wenda banyuze mu bari bafite bene ubwo buhanga n'ibyo bikoresho aribo abazungu nabo batifuzaga ko uriya mugabo akomeza kuyobora Congo nk'abanyamerika ntibabyifuzaga hari bigize kuva ko yasuzuguye uyu mudamu wahoze ari Minafet Wino wo muri Amerika uherutse kwitaba Imana witwaga Madeleine Albright hari biriya bihugu bifite tuzure les appétits bahora bati nkunda duvana Congo ntabwo byifuzaga ko uriya mugabo akomeza kuyobora kiriya gihugu bashobora nabo kuba wenda barafashe muri operasiyo yo kumwirimina ikibazo dufite ni uko uruhare rw'u Rwanda leta y'u Rwanda ihakana uruhare yaba ifite mu bibazo bya Congo Perezida Kagame ahubwo ariko ntiyabyemera ntabwo rwabyemera avuga ko ngo Congo yatangiye kugira ibibazo ngo ataranavuka reka nta bibazo nta bibazo bya Congo tuzi ngewe navukiye hariya kuri Rusizi iwacu ni Cyangugu hariya iwacu twigaga muri Congo tugataha nimugoroba tuvuye mu ishuri abana b'iwacu bigaga mu Rwanda bari bake kurusha bigaga muri Congo abana ni ukuvuga ngo abana iyo twarangizaga sixième primaire abana batsindaga bajya muri secondaire z'u Rwanda abatagiye muri secondaire z'u Rwanda bakajya muri secondaire zo muri Congo abo muri Congo abajyaga muri Congo rero murumva bari benshi kurusha abatsindaga muri icyo gihe twirirwagayo ndi n'umwana twajyagayo tukajya kugurisha inkoko iwacu bakagutumayo kugira gute se ni ukuvuga ngo icyo nshaka kuvuga ni uko abanyekongo tubazi twari dufite inshuti n'abavandimwe muri Congo hari ubwo najyaga mu nshuti z'iwacu iriya hejuru mu misozi bariya mu banyamurenge bari inshuti z'iwacu nkajyayo nkamarayo nk'icyumweru nkagaruka mu Rwanda iwacu nabo bakaza ni ukuvuga ngo ibyo Kagame yaba yaravuze ngo ngo ibibazo bya Congo ngo byatangiye mu myaka na myaka no ni mu mutwe we mu mutwe we niho abishyira kugira ngo yihe impamvu yo gukora ibyo akora ariko twebwe narize mu musaza kugeza muri 90 nta kibazo kiri muri Congo nagiye kwiga ntumwe n'u Rwanda njya kwiga kaminuza ikinshasa nta n'abanyekongo bo mu bice byose nta nubwo bari bazi ko ndi umunyarwanda baravuga ngo batuye est baravuga ngo niyo banyitiranyaga n'umuntu wibuka umushi abanyamurenge abahavumbe mbese bari abantu bose kugeza za Kisangani kugaruka kugera hariya za Karemini nanjye w'umunyarwanda badufataga kimwe ngo n'abantu bombi est ntabwo bari bazi kuvangura ubwoko umva twiganaga n'abatutsi yewe n'abatutsi bahunze bavuye mu Rwanda twebwe twari tuzanye nabo kuko twaranabanaga tugasangira tugagenderana tugakorana ibyo abanyeshuri bose bakorana tukajya iwabo kubasura iwabo ababyeyi babo tukamenyana bakatubaza amakuru yo mu Rwanda bakadutuma bakaduha amabaruwa batuzanira ababyeyi babo n'abantu bose basigaye mu Rwanda vice versa yewe nuriya
wari umukonseri wa Mobutu uriya bisengimana bisengimana rwemo n'uyibatse ku murenge ba nyirasenge bampaga amabaruwa nkamushyira nabi wacu hariya hari mukuru we wabaga i Kigali yakoraga muri PNUD witwaga Kayumba yakoraga muri PNUD i Kigali mu myaka ya 1980 ibyo bintu rero uruhare rw'igihugu cyacu muri kariya karere rukwiye kuganirwaho kubera ko u Rwanda ni igihugu gifite imipaka izwi ntabwo gishobora kuva hariya ariko ni ngombwa ku Rwanda rubana neza n'abiriya bihugu duturanye rutivanga mu bibazo byabo nabo ntibivange mu byacu mu bibazo by'abanyarwanda ahubwo bakaba batugira inama hari ikintu dukwiye gusurinya ikintu dukwiye gusurinya ni uko iyo hari ibibazo nko muri kariya karere karimo ibihugu byinshi iyo hari ibibazo mu gihugu kimwe ibihugu bituranye bifite byagombye kugira uburenganzira bwo kugiramo ijambo kubera ko ubwumvikane buke mu gihugu kimwe ubwo bwumvikane buke bubyarira ibindi bihugu impunzi ni ukuvuga nk'amatora yagenze nabi ni ukuvuga ubwumvikane buke abantu bafashe bakoze kudeta bigatuma abandi bahunga ibyo bintu byose nosoma bireba icyo gihugu bibaye nk'iKongo cyangwa bibaye nko mu Rwanda cyangwa i Burundi bireba ibihugu byose kubera ko izo za evenema zituma haba un déversement de réfugiés mu bindi bihugu aroruko ntabwo nta gihugu na kimwe cyakwishimira kuba indiri y'impunzi zituruka mu bihugu bituranye urabona n'ikibazo cy'iwacu mu Rwanda cyatewe n'impunzi zari ziri kandi hanyuma impunzi zari ziri Bugande zitahanye intwaro impunzi z'igikongo kiriya gihe kandi hari imiryango u Rwanda rwahuragamo na Uganda twari duhuriye muri KBO yitwaga na OBK Organisation du Bassin de la Kagera harimo OBK yigeze no kuyoborwa n'umugande witwaga Ndera Kingi yitwaga Kingi yari umugabo wari washyizweho na Obote wajyaga ajya Kampala via Londres burya iyo bicarana muri OBK iyo bicaranya Museveni na Habyarimana bakiga kiriya kibazo bakavuga bati Uganda ifite umugogoro w'impunzi u Rwanda rwoherejeyo muri 1956 bati icyo kibazo muri Obeka turebe ukuntu kugira ngo amahoro azemo kugira ngo dusenye imizi y'ubwumvikane buke bushobora kuza hagati y'ibihugu icyo kibazo tukirangize hari icyo kibazo abantu bakunda kukirengagiza bakunda kurenzaho cyane kubera ko leta y'iwacu ntikunda ko kivugwa nakubwira ko njyewe ndabizi kubera nari muri diplomasi nibyo u Rwanda rwaganiriye icyo kibazo na Uganda tubihere ODB hari inama ya komisiyo santarali yabaye ivuga ishyiraho un communique njyewe ubwanjye Celestin tuvugana njyewe ubwanjye naherekeje minisitiri w'afurika y'epfo witwa Ngarukiye Intwari kujya gusobanurira iyo pozisiyo ya komite santarali ya MLND bari bafashe iyo pozisiyo abagande perezida Museveni ntabwo yayikunze kuko yari bilaterali cyangwa komite santarali ya MLND yarateranye yadopta iyo pozisiyo yasabaga ko impunzi zasaba naturalization aho ziri ngo kubera nyine ko hari kiriya kibazo cy'ubucucike bw'abaturage mu Rwanda ndakubwira ko njyewe najyanye na Ngarukiye Intwari kubisobanurira Museveni Museveni nuza opoze une fin de recevoir atubwira ko nta gihugu ni kimwe gifite uburenganzira yo kwidebarasa en surplus de sa population ku kindi ko la proletaire ngira ngo yari mukuri
yari mukuri ariko rero nyine twari twagiye gusobanura position ya comité central kandi twaraje turabivuga twakoze raporo ivuga ko Museveni yadusaba ibyatsi bo hanyuma rero ibyo bimaze kuba haba ibiganiro ku kibazo cy'impunzi kukuntu zataha priorité yavuye kuri ko leta yasabaga impunzi kwaka naturalisation la priorité ije kuri la patrimoine urabyumva yego noneho haba imishyikirano hagati ya Uganda n'u Rwanda imishyikirano ihagarikiwe na le bureau régional du HCR le bureau régional du HCR pour l'Afrique iba disabeba hanyuma ihagarikiwe kandi na OIWA l'organisation de l'Union africaine cyo gihe niko Union africaine yitwaga urabyumva noneho hasinywa amasezerano yo gucyura impunzi zari Buganda ayo masezerano yarasinywe rwose niba hari abatwumva rwose baba bafite nka kopi cyangwa ayo masezerano yarasinywe bo nge ntabwo nagiye muri iyo mishyikirano yabereye ni Butare ari imishyikirano yabereye i Butare muri Dans un des hôtels de Butare ariko njyewe mu ruhare rwanjye njyewe ubwanjye nahaye visa bita visa de courtoisie ni visa abaha abadiplomate njyewe Celestin nahaye visa de courtoisie le représentant régional du HCR à Addis Abeba witwaga Cécile Penou na le chef de la division des conflits n'oloyiwa w'icyo gihe yari umugande w'umusoga witwaga Chris Bakwesega ok abo bagabo bombiye ubwanjye bahaye visa de courtoisie yo kujya muri iyo mishyikirano hanyuma hasinywa amasezerano ndetse bumvikana ibintu byinshi birimo ko impunzi zizaza kurebaho leta yari yaziteguye kugira ngo aho bazatura hari ahantu hari hateguye muri Kibungo hari ahantu hari hateguye Ozangiro Donasho hari ahantu hari hateguye mu Bugesera impunzi zaraje uzi ko hari yavemo ambisi kifezera na vetante wa Kigali ya Kampala yes byageze aho byageze rwose hanyuma le bureau régional du HCR à Addis Abeba a envoyé des camions dans les camps de réfugiés. Parce que, il y a toujours le principe de la rapatriement, il va volontaire. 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 Ari za na kivale habura numwe wurira amakamyo arongera asubira ubona biganiraga na n'uriya mugabo nyine wo representant regional ambwira ko apparemment impunzi zari zabonye un mot d'ordre de la direction du FPR nous sommes en 89 c'était avant l'invasion. FPR yaramaze byari kuntangaza icyo gihe kuko nari Kinshasa muri 87 aho ngaho hari abanyeshuri b'impunzi b'abatutsi twiganaga hari inshuti zanjye bazaga iwanjye muri wikendi nge nari ntuye mu mujyi tugasangira yewe hari nabo nigeze kuzana mu Rwanda muri vacances nabazana mu Rwanda turatembera turangije dusubira Kinshasa muri icyo gihe rero abo izo nshuti zanjye nazaza kumbwira ziti tuvuye mu nama bati sinkunga tuvuye mu nama turi kubaka ikintu kimpunzi zose zazaza mu Rwanda kandi ku buryo u Rwanda rutazihakanira Perezida Habyarimana yari yaremeye ko impunzi zigomba gutaha biriya bamumeshyira ngo yaravuze ko u Rwanda rwuzuye ari nk'ikirahuri ko nopipa imetri ni gutu supplementaire c'est faux ni ntabwo ari byo nagira ngo nkongereho ko leta y'icyo gihe leta y'u Rwanda
yifuzaga ko kuzareba yaba iyo operation ya patrimoine y'impunzi zari bugande ukuntu izagenda kugira ngo noneho baza ayo masezerano bazayakarike ku kibazo cy'impunzi zari Burundi n'izari Congo kugira ngo nazo zibe na patrie ariko bashaka ko kugira ngo babanze barebe ukuntu l'operation y'impunzi ya patrimoine y'impunzi zari bugande za yagenze arakantu ngira ngo wende dusangize ukurikije inari bonye yawe aho ngaho nta kantu kabuzemo wenda nibyo nitekerereza ko kuba baramaze impunzi impungenge nta kayitape hagataho ngaho kabuzemo wenda kari kugirwa mu ruhari na HCR kakagirwa mu ruhari na leta y'u Rwanda ya Uganda yo ntabwo byayirebaga ariko bakamara akabaho nk'ibikorwa byo kumara impungenge impunzi nibyo uvuze ko zaje gusura aho baziteganirije niki ni kimwe muri ibyo byakorwa no gushyira hiyo ya bisi hari umucyo imibanire y'u Rwanda na Uganda icyo gihe yari isusurutse imeze neza njyewe ntarajya muri ambasade ikibazo cyari mu mpunzi njyewe ndakibona mu mpunzi iyo u Rwanda ruza gushyira imbaraga mu bikorwa byo kujya kuzimara impungenge hari wenda bitari kuzohereza imodoka gusa kuzohereza imodoka ni byiza ariko uravuga nyine ko zanze kurira amakamyo wenda iyo habanze ibindi bikorwa nk'ibihe nta bindi bikorwa byashobokaga ibikorwa byabayeho hari za site zateguwe impunzi zarazisuye hanyuma bari banateguye na n'ibintu byo kubaha byo kumara nk'amezi angahe abiri atatu byo kubatunga muri mu gihe abagomba bari bafite ububasha bwo kuba bahinga uzi ko burya mu Rwanda imyaka yerera nk'ibishyimbo byerera amezi atatu icyo gihe ibyo byose byari biteguye me la kondisiyo yari ukugira ngo burire amakamyo bazi ntabwo rero bayuriye kubera ko bari abayobozi babo barababujije no kubabuza bababuza ikintu cyatumye babuza ni uko iyo rapatrima yagombaga kubambura imwe mu kimwe mu impamvu zo gutera impamvu imwe mu mpamvu zo gutera u Rwanda iyo rapatrima yarimo ibambura imwe muri izo mpamvu kandi uzi ko bamaze no gutera amfite babeshye ko ngo bacitse leta y'u Rwanda yego icyo kintu njye sinkemera ko bacitse leta y'u Rwanda kubera ko imbere y'icyo gitero hari umusaza w'umuhima wabaga hariya hafi ya Nyagatare witwa Rwabikunga sinzi yaba uwakiriho yari nk'umugaragu wa se wa Museveni akiri umusore uwo musaza twaraganiriye nk'uko amaso ku yandi nk'uko ntabwo ari nk'uko turaganira wowe uripa njye ndi hano bafaro na uriya musaza twaricaranye turaganira twasangiye na Kanyanga yakunda kunywa kayi eba mbere y'icyo gitero Museveni yohereje amakamyo yo kumwevakiwa ako ni akantu kakubwira ko igitero Museveni yarakize yohereje amakamyo yo kwevakuwa Rwabikunga n'inka ze n'abagore be n'abashumba babajyana hakurya mu nkore mbere y'igitero ako kantu kakubwira ko Museveni nta kuntu atari kubimenya bamucitse agomba kuba yarabemereye akavuga ati ngaho nimunshiki ni nk'ibyo twavugaga ngo u Rwanda nyine rurahakana Museveni nawe imbere y'amahanga arahakanaga ariko ntabwo bamucitse
kandi ntabwo ntabwo bamucika kabiri ubwa mbere baramucitse baragenda noneho tariki 30 ukwakira baratsindwa basubira muri Uganda none se kuba ari bagarutse kuki atababajije atabaryoje impamvu wamucitse kandi mu gisirikare tuzi icyaha icyo cyaha cyo gucika igisirikare uburyo gikurikiranwa bakungira bakamarayo nk'ukwezi amezi angahe kuki batabafashe ngo babibabaze none bakongera kumucika bwa kabiri hari harimo ibintu by'akagambanye uziko muri cyo ibya myaka ya mbere y'intambara yo mu Rwanda hagiyeho umutwe witwaga GOM c'est un groupe militaire d'observateur yari irimo abasirikare b'abanyarwanda abagande n'abarundi bari barimo n'abanyarwanda yari iyobowe rero ya GOM ya mbere yari iyobowe n'umusirikare w'umudiplomate w'umutanzaniya witwaga Hashim Mbita niwe wari uyoboye umutwe noneho ntabwo byagenze neza kubera ko Hashim Mbita yaje afite ubutumwa bundi yahawe na ibintu agomba gukorera Museveni kuko we yagombaga hariya inkotanyi zari imaze gusubizwa muri Uganda zimaze igitero kibaye repousse uzi ko habereye imihango kagitumba imana na bakasitari bose n'abasirikare hari imihango yabereye kagitumba ndetse izo meme ose declare ko la guerre d'octobre était terminée kubera ko inkotanyi zari zasubiye hakurya Hashim Mbita rero wa GOM we yaje afite misiyo yo kuvuga ko inkotanyi zikiri mu Rwanda hari ahantu yagiye azenguruka nyine averisiya kuko c'était une mission d'observation kugira ngo arebeho inkotanyi zaba ziri kuko zo zavuga ko ziri mu Rwanda noneho hari igihe rero yari hariya kabare hariya hafi urenze Gatuna kabare ni umujyi wa mbere umuntu agera aho yavuye Gatuna ari hakurya hafi kabare hagati ya kabare na Gatuna yavuze ko ngo yabyanditse muri raporo yavuze ko ngo yumvise urusaku rw'imbunda kandi ko izo mbunda zavugiraga mu Rwanda ati niko nabyumvise niko yabyanditse muri raporo atari capable yo kuba yavuga umusozi ziriho izo mbunda zavugiragaho yavuga ati twumvise imbunda zivugira mu Rwanda gusa icyo cyari gihagije cyo kugira ngo la communauté internationale imenye ko inkotanyi zikiri mu Rwanda icyo kintu baragishaka yabipfuye na perezida Habyarimana yaranamwirukanye yamusabye kuva mu Rwanda nka kiriya bita kuba persona non grata yamusabye de partir bizama yatashye arakayo parce que ubundi abantu Habyarimana yari yamwizeye cyane avuga ati ni umutanzaniye me ubiye ko petetre hari de connivance avec les uganda burya le tanzaniye bamaze kuva i Bugande bifuzaga ko Ruganda après l'occupation tanzanienne ko Ruganda yaba stabilise le régime ugande Museveni yari amaze gutsinda urugamba rwakuyeho leta ya Obote n'iya Bahokiro byagaragaraga neza ko la presence y'abanyarwanda yashoboraga kudestabiliza regime ya Museveni kuyidestabiliza nta kundi ni uko hari ikintu mu Gifaransa ni la grogne hari uburakari abantu abagandi bari barakari bavuga bati gitekwa n'abanyarwanda cyafikiyowe n'abanyarwanda bavugaga na Museveni ko yaba ari umunyarwanda urumva noneho Museveni akifuza ko abo bantu bagenda bari bamuteye icyugazi
kandi bari barabisezeranye bakirwana mu ishyamba Bugande, bari barabisezeranye ko bazafata Rukuvuwari i Bugande barangiza bakayifata no mu Rwanda. Ibyo bintu bari barabisezeranye. Iyo niyo shema, niyo shema bakoraga kuko bayaplitse no ku Banyamurenge ari aba muri Kivu muze mudufashe turwane mu Rwanda nitumara gufata ubutegetsi. Ibyo bivugwa na benshi mu Banyamurenge basigaye babikoraho ibiganiro hirya no hino ku nkuta zabo, ati ibintu batwishije ntabwo babiduhaye, ahubwo tugezeyo muri ko nkaba bakadufashije baraturasa uko bagezeyo inkotanyi baza muza rashe ku Banyamurenge bajyana ibibazo. Nkunda rero ikiganiro nk'iki ngiki, njyewe iyo nkigezemo mba numva meze nk'umuntu uri mu mazi noga. Ikiganiro kijya ha kikajya ha kikajya ha, kuko kizana ahubwo utuntu tw'amatsiko abantu batari bazi kurusha ibi by'ikiganiro classique. Niyo mpamvu ubu ngubu nabiretse tukigira muri ibyo bintu, kuko bifite aho bihuriye n'ibyo twavugaga mu kanya by'umutekano wo muri burasirazuba bwa RDC. Reka turi kugenda tugana ku musozo rero, ubu ntabwo dutinda. Muvandimwe Celestin Nsengiyumva, ndagira ngo dusoreze ku ngingo mbese harya twatangiriye, tureba tuti ese ari amasezerano ko agiye kurangira mu mpera z'iki cyumweru, inzira baciye i Rwanda bakavuga yuko ngo azakurikirwa no ku kwambura intwaro bari abantu nyine baka intwaro zabo bakazibambura muri ya gahunda wavuze ya DDRCS, nk'ibintu nk'ibyo. Twizere ko aricyo gikurikiraho. Abategetsi ba Kongo, mfite akantu mu kanya numvise uhagarariye Perezida Tshisekedi muri iriya nama, muri biriya biganiro yavuze kuri Okapi, Radio Okapi. Reka wenda nkagushyiriyeho n'akantu kagufiya. Avuga nyine ko bizeye bari muri ibyo biganiro, kandi ko bizeye ko bizaba ibya nyuma. Bati turifuza ko byarangira kandi bikarangiza ikibazo. Ni Professeur Serge Tshibangu, ni wenyine mandataire special wa Perezida Tshisekedi. Aho bamubazaga kuri Radio Okapi, avuga ati nizere ko bibi bya nyuma. Ubwo nyine bamubajije kubera ko imirimo yo yimbitse yari itangiye uyu munsi mu gitondo. Reka tumwumve noneho nawe urebe niba icyo cyizere twakijyamo natwe kikatujyamo, cyangwa se niba hari utw'impungenge two hirya no hino dukikije twabona. Reka tubanze tumwumve. Professeur Serge Tshibangu, bonjour. Bonjour, monsieur Moukeba. Quelles sont les attentes de la partie congolaise pour cette troisième phase des consultations de Nairobi? Sur base du discours d'hier de son Excellence, monsieur le Président Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, le chef de l'État a encore une fois lancé un appel à nos frères et sœurs qui avaient décidé de prendre les armes dans le passé, pour une raison ou pour une autre, à s'inscrire pleinement dans le processus de paix, notamment déposer les armes et aussi discuter comment ce désarmement va se faire concrètement. Désarmement et puis démobilisation. C'est-à-dire qu'il n'y aura plus d'autres consultations pendant cette troisième phase. En disant que pour le moment, nous sommes focalisés à cette troisième phase, notamment à Nairobi 3, parce que nous avons cheminé d'une certaine manière. Nairobi 1, ici à Nairobi, c'était notamment de passer le message aux groupes armés. Il y a un groupe qui était ici qui avait pu venir dans le temps, à peu près 23, mais les autres n'avaient pas pu venir pour des raisons logistiques.
Et Nairobi 2, c'était donc pour nous d'aller vers eux, leur passer le message du chef de l'État, la main tendue du chef de l'État, qui leur demandait de déposer les armes et s'inscrire dans le chemin de la paix et de la stabilisation. Nairobi 3 est donc arrivé pour que nous leur disions que le PDDRCS est prêt. Vous avez vu encore une fois que le chef de l'État a pu structurer le PDDRCS avec la nomination de nouveaux coordonnateurs provinciaux qui vont donc aider ces ex-combattants à cheminer jusqu'à ce qu'ils arrivent à réintégrer donc la communauté. Ici, il s'agit donc de faire un travail concret sur le comment donc intégrer ces ex-combattants dans ce processus. Vous parlez là d'une feuille de route qui doit sortir de ces consultations ou de ces troisième phase des consultations de Nairobi. Oui, c'est une sorte de feuille de route, même si la feuille de route globale, elle existe déjà. Nous savons exactement quelles sont les étapes à franchir pour arriver à matérialiser ce processus de Nairobi. Mais particulièrement par rapport à ces sessions de travail que nous aurons ici, c'est effectivement une sorte de cheminement ou d'exécution de cette feuille de route qui a déjà été approuvée par le chef de l'État lui-même, ainsi que ses pairs de la communauté d'Afrique de l'Est. Est-ce qu'il y a des risques d'arriver à Nairobi 4? Je préfère ne pas me prononcer, mais ce qui est vrai, c'est que nous préférons que tout soit terminé durant ce processus de Nairobi 3, parce que Nairobi 4 voudra dire continuer à exposer nos populations, nos communautés à la souffrance causée par ces groupes armés et le reste. Donc, nous préférons, au nom de nos populations qui n'ont que trop souffert, arrêter tout aujourd'hui. Et comme ça, quand chacun rentre dans ses communautés, ce n'est que pour l'exécution de ceux qui sont arrêtés ici. Vous venez de lancer un appel à tous les groupes armés qui participent à cette troisième phase du processus de Nairobi de ne pas mener des attaques pendant les consultations. C'est totalement confirmé. D'ailleurs, ce n'est pas seulement pendant les séances d'aujourd'hui. C'est depuis la première rencontre de Nairobi 3 le 23 avril que le mot d'ordre leur avait été donné. Cessation des hostilités complètes, donc cesser le feu, mais aussi autoriser ou laisser les convois humanitaires accéder dans les régions qui sont sous leur contrôle. Alors, nous sommes contents que pratiquement 90% de ces groupes armés, après 6 ou 7 mois de cet appel, ils ont maintenu ce cessez-le-feu et nous n'avons pas reçu de plainte de la part des humanitaires qu'un convoi ou quelques personnels humanitaires se seraient fait attaquer pendant ces 6 ou 7 derniers mois. Et si cela arrivait, qu'est-ce qui va se passer? Alors, c'est exactement ce qu'on leur a dit depuis le début, c'est que malheureusement, ça voudra dire qu'ils ont craché sur le processus politique ou l'option politique du processus de Nairobi et nous les considérons comme des récalcitrants, comme des résistants à la main tendue du chef de l'État et malheureusement, ils seront traités comme des forces négatives. Ils se seront auto-exclus du processus. Certaines personnes s'inquiètent en disant que ça, les M23 au processus de Nairobi, il sera peut-être très difficile de rétablir la paix dans toute la partie est de la République démocratique du Congo. Quelle est votre réaction? Le processus de Nairobi a été créé avec deux options, politique et militaire. Alors, l'option politique, il y avait des critères par rapport à ça. Tous les groupes armés, y compris le M23, étaient invités. Ils étaient tous à la table avec nous, mais il y avait une ligne de conduite qu'il fallait respecter. Depuis donc le 23 avril, cette ligne de conduite, c'était le cessez-le-feu et, comme j'ai dit un peu plus tôt, ne pas s'attaquer aux convois humanitaires. Professeur Serge Tshibangu, merci. C'est moi qui vous remercie. Célestin Sengiyumva, urabyumviye. Hari icyizere kinini. Ese wowe ufite ibyiringiro bingana n'ibyo uyu muvugizi cyangwa se uhagarariye Perezida Tshisekedi ukurikije nyine iriya mitwe? Ese byaba bishobora binakunze bikemutse wenda byaba ijana ku ijana byaba gake kuko simpamya ko imitwe yose ihari izashyira intwaro hasi cyane cyane nk'ihagarariwe cyangwa se iterwa inkunga n'ibihugu byo hanze ubwo ndi gutekereza nka za Red Itabara nese Red Itabara izashyira imbunda hasi ijye muri izajya he hari ibibazo bitazakemurwa n'iriya nama muri kariya karere niko nibaza sinzi kuvuga ngo nta Nairobi ya kane izabaho wenda hazatangira izindi ariko ufite icyizere kingana iki Bwana Celestin Nsengiyumva
No, icyizere cyanjye kiragerwa ku mashyi kubera ko ubu ngubu tuzi ko uriya mutwe w'ubutwari intwaro witwa M23 ushyigikiwe n'u Rwanda, u Rwanda rukabihakana rwivuye inyuma. Tuzi neza ko uriya mutwe ufite un grand territoire ukontorora. C'est un grand territoire. Bakubwira ko kuva Rutshuru kugera kuri Goma ari kilometero nka 80. Ko le front muri iyi minsi yashize, le front yari yozanjuri ahantu hitwa Kibumba ni a une vingtaine de kilometre de Goma. Ni ukuvuga kuriya mutwe waba ufite icyo ikintu twita ngo ni profondeur strategique ya kilometero 60 zirenga, kubera ko ni Rutshuru baraharenze bazamuka. Non, avant d'avoir un territoire. Alors que Maria Barret a un territoire. Avant nous, à cause de la barrière, ils ont cru avant de dire qu'ils sont comme ça. Avant de dire hari même des déplacés ngo bageze ku 200. 200. N'abantu benshi cyane. 200 n'abantu benshi. Senga tuva mu Rwanda, amakomini yo mu Rwanda yari afite abaturage bagera nko ku 40, 45, 50. Ubwo tubahaye dufashe nk'amakomini afite abaturage 50 kugira ngo kugera ku 200. Ni ukuvuga ko ari nk'amakomine 4 yose cyangwa 5. Hata amakomini 5 abaturage bayo bose bajyana ahantu munsi y'ibirunga, hari imbeho, hari iyo abaturage bavanywe mu byabo byitwa une crise humanitaire. Ni abantu baba bakeneye ibiryo, bakeneye amahema yo kubarinda imvura, bakeneye abantu baza kubavura kubera ko ubugwahabi butuma barwara. Kurya ibigori ntabwo bihwanye no kurya inyamunyu nko mu rutoki rwawe. Bariya abantu bakwiye kureba ikibazo dans son intégralité, hanyuma bagashaka ukuntu M23 nayo yaza mu biganiro aho kugira ngo bahite bashyiraho uruzitiro ngo bivanyemo. Ubwo rero ni ukuvuga ko byaba byiza kugira ngo amahoro aboneke, byaba byiza kubatega amatwi. Cependant, aho ikibazo kibera isobe ni uko tuzi ko harimo Abanyekongo, hakaba harimo n'Abanyarwanda batari Abanyekongo. Ahantu biba compliqué ni uko hari amasezerano ya Rwanda yavuze ko bagomba kuba kantone mu misozi ya Sabyinyo. Kantonoma ni ukuvuga ari groupement y'aba bantu bose, y'aba barwanyi bemeye gushyira intwaro hasi, kandi abantu bafite territoire ntibashobora kwemera kuzishyira hasi, bashobora no kuzihisha kubera ko bafite ahantu bashobora kuzihisha. Aho rero ikibazo kibera isobe ni uko iyo kantonoma y'abantu b'abarwanyi bavanze harimo Abanyekongo n'Abanyarwanda, igituma ngiye nemeza ko harimo Abanyarwanda ni uko ejo bundi ahangaha hashize nk'ibyumweru bibiri habaye defineray y'abasirikare bari baguyeho, defineray des officiers supérieurs. Ibitaro biruzuye ariko ibyo ni hari n'abavuga ku bitaro nibyo bita secret de polichinelle mu Gifaransa. Umva rero ko buriya iriya communique ya Rwanda iravuga ko iriya kantonoma niba kantona bariya abasirikare b'abarwanyi ba M23 bemeye kuba kantoni, ni ukuvuga ko n'Abanyarwanda baba kantoni, Abanyarwanda barimo muri M23 baba kantoni kuko barimo turabizi. Ni ukuvuga ko byazagenda bikagenda bikagonga urukuta rwa rukuta rusanzwe basanze bagonga, kubera ko iriya DDR
nubundi abanyekongo bo baremera kudemobiliza bari abantu ariko ntabwo bashaka kudemobiliza abanyarwanda barashaka kudemobiliza abanyekongo gusa n'ibintu byumvikana sibyo ame birasaba ko hazagenda ini komisiyo y'abanyekongo yo gusuzuma buri muntu umwirondoro we byagakwiye ko hajyayo n'iy'abanyarwanda umunyarwanda utazabasha kuvuga umusozi yavutseho yavukiyeho ababyeyi be ntabwo bizagorana kumushyira muri operasiyo ya DDR or abanyarwanda bo justement ab'i Kigali bavugira muri M23 bo bavuga ko bagomba guha iriya komisiyo ya demobilisation bagomba kubaha iliste bakavuga bati dore abantu mugomba kudemobiliza ni Nsengiyumva na Loise Simpunga n'abandi ibyo kuvuga ngo murashaka imyirondoro ntabwo bishaka aho ngaho rero bizongera bigenda n'impasse urumva donc byaba byiza avant d'arriver à cette impasse ko bariya abantu babatega amatwi leta ya Congo ivuga ko idashobora kuvugana n'abariya abantu kandi bavugana bicana c'est un dialogue très violent abarwana bararasana ntabwo bavuga ngo ntabwo ari dialogue arakurasa nawe ukamurasa akakwica uriyo kwicana uriyo gukomeza kwicana abanze kuvugana byaba byiza ko ugira umuntu ubahuza bakavugana njye niko yumva kuvuga ko bariya abantu leta ya Kinshasa ishaka kuvugana nabo ntabwo byaba ari byiza ku mahoro ya Congo surtout ko tuzi ko bariya abantu ntabwo ari bubunyi hari leta y'u Rwanda ibari inyuma kandi leta y'u Rwanda nayo igomba kuba ifite des intérêts puissants hari abanyambaraga abanyabubasha bari inyuma ya leta y'u Rwanda harimo akandi gakomplikasiyo ubwana Nsengiyumva kuvugana n'ubundi si ubwa mbere bazaba bavuganye si ubwa mbere ariko bavuganye baka ibintu bidashoboka baka leta ya Congo ibintu bidashoboka kuvuga ngo babashyire mu gisirikare bose ahubwo bavuga ko ngo bademobiliza abasirikari ba leta ya Congo bagashyira akaba aribo basigira mu gisirikare ngo nibo bazi igisirikari ngo nibo bafite disipuline nibo bafite njya mbyumva umuvugizi wabo abivuga ntabwo ari njye uri kubihimba iyo exigence wayizana kuri leta ngira ngo ni rwa rukuta amasezerano bagiye bagirana hari ikindi kintu gikomeye ahubwo abantu batajya batindaho ibintu bagiye bashyira mu bikorwa hambere mu masezerano bagiye bagirana n'iriya mitwe yindi yabanjirije M23 ngo bashyireho igisirikare cyabo muri kariya karere aba aricyo kihategeka aba aricyo kigenzura ibintu mbese ni bya bindi abanyekongo bavuga ngo ni balkanisation ubundi isa naho yari yarakozwe ibyo rero byigeze gukorwa ni nayo mpamvu kariya karere karimo kariya kajagari kose ngo ntabwo umuntu yava muri bandundu ngo aze abe umusirikari hariya ngo hayoborwe ngo n'abantu babo ibyo bintu numva ari akajagari byazanye akajagari muri Congo nibyo bitumye akajagari katahacika kuko ibyo bizanamo urwikekwe mu bantu bikazanamo za conflict kwa za community ikibazo cyatewe niyo gestion bi ya conflict zabanjirije ya M23 n'ubu nibatabikosora nibatabisubiza mu buryo ndibaza yuko bitazashoboka aho nashaka kwerekana ko harimo udusubyo muri urwo rubaho ntabwo rugororotse neza nubwo leta ya Congo yakwemera kuganira nabo ndibaza ko
nibasabye nk'ibyo basabye mu mitwe yabayibanjirije kuko bari bose bavuye muri iyo mitwe ndibaza ko ubu bitashoboka keretse bacishije make bakareka leta ya Kongo ikabasubiza mu kandi bavuze ko ibyemera yabyemereye n'indi mitwe ibyo rero nibyo badashaka aho hari ikibazo ya hari ikibazo mwe ntabwo ari insuru mutaka buriya wenda washyiraho reba uyu muhuza w'umurasiye perezida w'i Kenya Uhuru Kenyatta sinzi yaba ubwo aheruka i Goma yaravuganye nabo yivuganiye ntabwo bavuganye buriya ni ukuvuga kugira ngo icyo kibazo gikemuke ni ugushaka umuntu wavugana n'abariya ariko nubwo atavuganye nabo bivuze kugira ngo mbihuze n'ibyabayeho warabyumvise yuko Uhuru Kenyatta avuyeyo yaterefoninye bagenzi be mu muri kariya karere kose n'abandi bantu bafite uburyo bahura na kiriya kibazo yewe yavuganye ngo na Perezida Kagame Perezida Kagame amwemerera mu itangazo Uhuru Kenyatta buriya buhuza bwashyize hanze Kagame yemera ko azagerageza kuvugisha M23 akagira ibyo yumvisha byo kuyi babwa ngo igaruke ive mu ntara yafashe ariko iyo ni intambwe niko mbyumva kandi bigiye mu gitekerezo cyawe ibyo koko umuntu yakwibaza ati se byarakozwe nta byakozwe kandi president di Rwanda president Kagame ntabwo yigeze yemeza ko koko biriya yabyemereye Uhuru Kenyatta ntabwo Uhuru Kenyatta yavuze ko yamutelefoni ati hari ibintu yanyemereye ariko president wacu we ntabwo yavuze koko ko ati ibyo bintu koko narabimwemereye ntabwo yabivuze sinzi yaba mu ijambo yavuze uyu munsi hari icyo yabivuzeho me aba bantu kubera ko ari abantu setine hari ibintu bita la real politique ni abantu bafite un territoire ifite un diametre ya kilometero zigera ku ijana ahantu hari ni ahantu hari ni cyane kilometero zigera ku ijana ni nko kuva i Kigali kugera i Nyanza ahantu hanini ugereranije n'u Rwanda ni hanini muri aba ari akantu gato gato ariko mu Rwanda barahagenzura ni ukuvuga iriya ni setante teritwari ki konesi kiri patuye turi juru iyo nize kubwira abantu ko bizagora ziriya ngabo zagiye kubarwanya kubaderuja uzi ko iyo bikomeye abasirikare bajya mu myobo le tirer des mortiers des katyusha bibere mu hanyu bakaza kuvamo n'est-ce pas bon donc ikindi nuko biri abasaba ko bashaka kuyobora hariya ariko bayobora hariya twabibutsa ko hari un precedent umuntu witwa Masunzu ntabwo ari uyobora mu minembwe banza Masunzu baramudeploye bari baramujyanye hari muri Kasai Patrick Masunzu ni umunyamurenge yarwanyije ingabo z'inkotanyi Masunzu biriya bavuga byo kuyobora ahantu bategeka burya wenda bahashyira tuvuge bahashyira nka uzi ko muri Congo bagenda bavuga ko ari ni region militaire niyo region militaire yabo bakaba bayiha umuyobozi uhakomoka ariko akagira etat major irimo plusieurs biro ziko muri etat major habamo de biro harimo biro du personnel haba harimo biro de la logistique des équipements haba harimo biro za renseignement abangaba bashobora kuba abantu badakomoka muri kariya karere abayobozi b'iyi biro noneho
roho komandoma ikagirwa nabo bantu bose bateranya kugira ngo we nubwo barashaka umuntu wabo wabayobora aho ngaho kugira ngo bihe icyizere on peut le concéder ça mais les bureaux zikaba composés d'officiers bavuye muri état major à Kinshasa. Je ne sais pas, bon, mais ni bintu bagomba kuganiraho en détail kugira ngo kuko iyo abantu bageze aho barwana bakicana kugira ngo bareke kwicana hagomba kwi ibintu bita confidence building kugira ngo bahane ubwizerane ingabo za Kongo zigarurirane icyizere kugira ngo ingabo za Kongo zigire bari abantu icyizere nabo bagire ingabo za Kongo icyizere ko batazahindukira ngo basogote barangaye sibyo urumva donc ibintu bishoboka me il faut en parler pour en parler kugira ngo bishoboke bagomba kubiganiraho kandi kubiganiraho birasaba kuvugana ntabwo bisaba gushyiraho urukuta ngo uvuge ngo mwe mwivanye mu biganiro alors ko bafite ibintu basaba ibyo bintu basaba ntabwo dukwiye kuvuga ko wenda ari ibintu bidashoboka ibintu pompe giseke tukabidetaya tukajya dans les détails kugira ngo twumve ko bariya abantu bashobora kwemera ko umusirikare uri muri état major uyobora le personnel niyo yaba umunyarwanda ariko uyoborariza ikipima akamumuruba ushinzwe le renseignement militaire akaba je sais pas akamushi cyangwa akamumuruba kati ibintu nk'ibyo ntabwo kuvuga ngo bibaye en état dans l'état ntabwo bishoboka ntabwo byakunda Congo ntiyabikunda kandi nabo ubwabo baracyari fier de s'appeler congolais ntabwo rero niko bavuga urumva ko une étape bagomba hari intambwe igomba guterwa itaganisha kuri balkanisation nicyo navugaga mu kanya mvuga nti wenda no kuzafungura undi muyoboro urenze iriya nama ya Nairobi ya gatatu abahuza leta ya Congo n'abandi ba president bakareya karere ba East African Community bakavuga bati dushake niba babikorera Rwanda niba bizagira gute ko bafite uburyo bazongera kugenda bahura kavuga ati dushake dupfumure ahandi hantu M23 yanyura niba idashoboye kuza muri iyi mishyikirano kuri iyi etape kuko ubundi bavuga ngo nimara gusubira muri sabyinyo imaze kurambika imbunda ngo izaza isange iriya processus ngo nibwo ishobora kuzayinjiramo bashobora kureba rero ahandi hantu bapfumurira nkoreshe iryo jambo kugira ngo impande zombi nk'uko wabivugaga kugira ngo bashobore kugera ku mahoro y'abari abaturage ibyo ndibaza ko n'abari abahuza n'abari abaperezida b'ibihugu bazabitekerezaho tubyizere kuko byanze bikunze ntabwo bakumvikana n'iriya mitwe yindi yonyine kandi yo nta danje yari ifite nini noneho ngo abafite abazanye danje nini bafite uturere bafashe abari bo bareka ngo bigenze bityo kuko burya ngo n'isaha yapfuye ijya ku gihe inshuro ebyiri mu munsi hari ibintu Perezida Kagame mu byo yavuze no mu byo asanzwe avuga tuzi biri byo ntabwo bari abantu wabashyira mu bandi kuko ntabwo bafite impamvu zimwe ntabwo bafite impamvu zimwe ntibakoresha metode zimwe
numva rero buriya wenda aba president ba East African Community abahuza niki bazareba ukuntu bazabigenza wenda ugiye muri icyo cyerekezo cyawe cyangwa mu kindi ibyo ari byose kugira ngo muraboneke. Reka rero tusoreze hano bwana Celestin Nsengiyumva, ngushimira cyane. Keretse niba hari akandi kantu wumva wakongeraho kuri iki kibazo, kuko ni ikibazo gikomeye cyane. Hari ikintu wenda tutavuzeho mbere yo gusoza. Yego. Ukuntu iyi krize ya M23 yaje akora ibintu by'ejo bundi bimaze nk'amezi make nk'amezi ane cyane. M23 ya kabiri, kuko hari M23 ya kabiri igomba kuba byaratewe n'amasezerano Congo yagiranye na Uganda, u Rwanda rukumva barusize inyuma. Akaba ari nacyo gituma u Rwanda arirwo ruvuga ko ruri inyuma ya M23. Kandi atari no kubivuga gusa, kubera ko hari ibimenyetso, les Nations Unies zatanze ibimenyetso, natwe ubwacu tuzi ko twaje tubivuga mu byumweru bishize habaye des funerailles z'abasirikare baguye hariya. Nuko ibyo bintu byaje. Ni ukuvuga rero ko en fait hari ibintu bigihishe bitaganirwaho. Uzi ko a Rwanda Museveni ntawe aruhari. Museveni ntawe aruhari. Kandi aba bantu bajya gufata Bunagana, abasirikare ba Uganda barababererekeye. Baravuze bati ngaha mutambi. Urayumva? Bavuga ko banabaherekeje rwose. Kuko banabaherekeje. Nta hostilite igaragara iri hagati y'aba M23 na Uganda. Nta hostilite, sinzi, nta mwuka mubi uri hagati y'Abagande n'aba M23. Bariya abantu bafashe une ville frontalière. Cyane ko bivugwa ko umuhungu wa Museveni acase mu kwaha akajya gufasha M23. Yari commandant de force terrestre. Ingabo zirwana ku butaka. Urumva ko Uganda ihagaze muri kiriya kibazo ko ibyo Uganda, uruhare rwa Uganda rutagaragara muri ibi biganiro. Twumvise ko ngo Uganda nayo ishaka kohereza ya bataillon de 1000 y'abantu igihumbi muri Nord Kivu. Me iyo bataillon izaza ije kuranforsa le role yari isanzwe ya Uganda, cyangwa izaza ije muri East Africa gukwamisha ibikorwa bya East African Standby Brigade. Ivyo ni ibintu byose bigomba kuganirwaho. Ntibivugwaho rumwe nyine iyo Uganda, abasirikare ba Uganda kuza hariya abanyekongo barabishisha abizera. Kandi bafite impamvu, bafite amateka, hari amateka, hari impamvu zigaragara bashobora gusobanura. Ntabwo ari sur des soupçons, hari ibintu bigaragara bashobora kuvuga bati no badukoreye ibi nibi. Donc aho ku sindi bon wenda hakwiye ni conference regionale cyangwa internationale kugira ngo ibyo bintu byose bibanze bivugwe mbere yo kubanza kwishora muri iriya DDR, alors que ari uku desarma abantu bafite defiziruye, abantu badafite demortier, abantu badafite za katyusha. M23, secrétaire général des Nations Unies yavuze ko bafite intwaro ziruta iza MONUSCO, iza MONUC. Ni ikibazo ni bariya, ntabwo ari bariya bari Nairobi. Bariya bari Nairobi ni abantu, ni ikibazo gishobora kubonerwa umuti par des opérations de police. Des opérations de police, la police. Alors aba ngaba bari dans des opérations militaires, barasakure, sakirana n'ingabo za Congo zigahunga. Abangaba nibo kibazo, urabona ko i Nairobi badahari. Urumva rero sinzi ibintu turimo
nakwifuza ko haba une conférence internationale yo kugira ngo baclarifie les rôles za Uganda, z'u Rwanda n'u Burundi hanyuma hakaba n'aba ukuntu Congo yashaka uburyo bwo kurenforce son armée ikaba une armée nationale républicaine qui défendra tout le territoire congolais. Hanyuma ariko bagasaba ni na biya bihugu bya à l'est du Congo, le petit pays, le Rwanda, le Burundi et l'Ouganda. Bakabasaba kwirinda guteza umutekano muke kubera ko nta intérêt zawo nta zigaragaramo. Tuvuga iyo tuvuga les intérêts, ntabwo tuvuga les intérêts de régime. Tuba tuvuga les intérêts des populations. Ubu ngubu abanyarwanda ntabwo bakijya guhaha kuri Goma. Nabo kuri Goma ntibakijya guhaha ku Gisenyi. Mais les autorités bo bajya Rwanda bagahurirayo. Donc, les intérêts immédiats des populations, nous avons dit que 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 nos capitales respectives, nous avons dit que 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 nous avons dit leta y'u Rwanda ikora i Congo ivani Congo hari inyungu leta ibifitemo ariko ntabwo ari abaturage bafite inyungu umuturage wo ku Gisenyi akeneye kujya kwihahira ibishyimbo bya rugero nibyo nibyo rwose abaturage nibo bahagwa ibyo bintu byose bikwiye kujya rero ku meza aruta meza ya Nairobi kuko mu Nairobi ni ibintu c'est un petit folklore yo kudusaruma abantu qui sont à court de munitions badateje ikibazo donc bari abantu ya mitwe yitwaje intwaro y'i Nairobi ni imitwe ishobora kubonerwa umuti par des opérations de police alors que hariya muri Nord Kivu hari une crise isaba les moyens militaires. Ndagushimiye cyane ahubwo icyo gitekerezo cy'inyongera nicyo kitubereye umusozo mwiza ndetse umusozo w'insanganyamatsiko y'ikiganiro kuko biriya biganiro bya Nairobi ya gatatu nibyo byagomba kubaho barabiteganije bigomba gukorwa ndetse iriya feuille de route igakorwa igakurikizwa ariko hari igice uvuze itareba kiriya gice cyafashwe na M23 iri inyuma ibawe inyuma na leta y'u Rwanda iyo complication rero bon ikiriya gice tugishyire ku ruhande cya Nairobi ya gatatu nabari ya mitwe yindi uvuze uti biranoroshye za operation policière zishobora kukirangiza nibyo biroroshye biriya cyane ibikomeye cyane ni biriya byo mu majyaruguru nabyo njyewe nsanga bidashobora gukemurwa na les seules opérations militaires nibyo zagiramo uruhari za dissuasion dissuasion hariya mu kinyarwanda umuntu yavuga ko kugira ngo babone igisirikare ko gihari habi igitinyiro igitinyiro habi igitinyiro noneho ku ruhande rw'icyo gitinyiro habe ibiganiro ariko ibiganiro ngewe wenda nongeraho indi ndangagaciro y'ibyo ibiganiro byo mukuri ibiganiro bitari ibinyoma ibiganiro birimo ubushake byo hejuru bigahuza n'abantu bafata ibyemezo cyane cyane hakagaragara uruhare rwa buri wese hanyuma
nibyo ndi gusubira mu byo wavuze rwose nta kintu gishyashya ndimo kuzana ariko nagira ngo byumvikane neza kubera ko ndimo mwanzuro w'ikiganiro w'isanganyamatsiko y'ikiganiro twateguye ko dusanga habaho ibiganiro by'ubundi bwoko byaherekeza ibikorwa bindi bya gisirikare bateganisha cyane cyane ko byo ubwabyo byonyine bitakemura kiriya kibazo ku buryo burambye ibyo bikorwa bya gisirikare byonyine ntabwo byakemura cya kibazo ku buryo burambye gusa ibiganiro byaza bitandukanye na biriya biri kubera Nairobi nibyo numva niba umuhuza ari we wabitumira niba ari ndayishimiye waza azabitumira nka perezida w'umuryango w'Afurika y'Iburasirazuba ntawabwo bareba ariko byaba ari ibiganiro byo hejuru ndumva rero tubisesenguye dufashijwe nawe Bwana Celestin Nsengiyumva umwanzuro twaba tubonye umubyizi ukabubonetse n'umusaruro w'ikiganiro ndagira ngo ushimire mbivanye ku mutima uzahora uri umutumirwa w'imena kuri radio urumuri kandi tugushimira uwo mutima mwiza ndagira ngo nkwifurize umunsi mwiza aho ngaho iwanyu ngusezereho nguhe akabando kawe ahasigaye tuzabonane ubuta undi munsi okay murakoze cyane Alois nanjye nishimira kuza kuri iyi radio yawe kugira ngo twungurane inama twungurane n'ibitekerezo ndagushimira rero cyane kandi nanjye ndakwifuriza ibihe byiza aho ngaho mu Bubiligi urakoze cyane nawe ubutaha bye bye